abagenzi biranagoye kuba imana uraba mu isi byatangiye kunanira benshi mu bagabo no mu bagore mu basore ndetse n'inkumi nta intwara ne kuko intwari dore ziri kuva ku rugamba igisobanuro cy'ubuzima ni ukubaho wemewe n'ijuru amafaranga agura amatera ariko ibitotsi ukabibura icyo kurya ndetse biryoshye ariko apeti ukayibura basa n'abarinzi bakakurinda amaherezo n'ubundi ugapfa uryo mwami yesu niwe rukingo n'umutamirwa w'abana b'imana igisobanuro cy'ubuzima ni ukubaho wemewe n'ijuru amafaranga agura amatera ariko ibitotsi ukabibura ariko apeti ukayibura basa n'abarinzi bakakurinda amaherezo n'ubundi ugapfa uryo mwami yesu niwe rukingo n'umutamenwa w'abana b'imana Perepetuwa wakundaga imana ubwo yasabwaga kuyihakana yazaniwe abana barindwi yabyaye ngo barebe ko yayihakana uwo mubyeyi niwe wagombaga gutuma abana be babaho cyangwa bagapfa kubwo kunamba ku mwanzuro yari yiyemeje kubw'urukundo yakundaga imana rwatumye hari abana be barapfa igisobanuro cy'ubuzima ni ukubaho wemewe n'ijuru amafaranga agura amatera ariko ibitotsi ukabibura icyo kurya ndetse biryoshye ariko apeti ukayibura basa n'abarinzi bakakurinda amaherezo n'ubundi ugapfa uryo mwami yesu niwe rukingo n'umutamirwa w'abana b'imana igisobanuro cy'ubuzima ni ukubaho wemewe n'ijuru amafaranga agura amatera ariko ibitotsi ukabibura icyo kurya ndetse biryoshye ariko apeti ukayibura basa n'abarinzi bakakurinda amaherezo n'ubundi ugapfa uryo umwami yesu niwe rukingo n'umutamenwa w'abana b'imana Toromaye inuma ya Yesu we yarazibanga rimwihishemo asabwa kwihakana umwami yabwirizaga cyangwa bakamunaho uruhu atuye umubiri n'ubundi uzapfa hahirwa upapiriye muri we bamwambura imyenda akurwaho uruhu bamuba bamanitswe buhebe nyuma y'iminsi itatu ku musaraba Barutoromaye apfahamye umwami igisobanuro cy'ubuzima ni ukubaho wemewe n'ijuru amafaranga agura amatera ariko ibitotsi ukabibura icyo kurya ndetse biryoshye ariko apeti ukayibura basa n'abarinzi bakakurinda amaherezo n'ubundi ugapfa uryo umwami yesu niwe rukingo n'umutamirwa w'abana b'imana igisobanuro cy'ubuzima ni ukubaho wemewe n'ijuru amafaranga agura amatera ariko ibitotsi ukabibura icyo kurya ndetse biryoshye ariko apeti ukayibura basa n'abarinzi bakakurinda amaherezo n'ubundi ugapfa uryo umwami yesu niwe rukingo n'umutamenwa w'abana b'imana natwe ibyo bihe bigoye inshuti twamaze kubyigiramo iki gikombe kiri imbere yacu kandi nticyuzuye ntabwo biryoshye kubaha imana byo ku munwa cyangwa gusenga gusa by'umuhango ntabwo byatwambutsa kuri urutindo rwanyuzweho nk'abana b'imana dore natwe ibyo bihe bigoye inshuti twamaze kubyigiramo iki gikombe kiri imbere yacu kandi nticyuzuye ntabwo biryoshye kubaha imana byo ku munwa cyangwa gusenga gusa by'umuhango ntabwo byazwa mbutsa kuri urutindo rwanyuzweho n'abana b'imana igisobanuro cy'ubuzima ni ukubaho wemewe n'ijuru amafaranga agura amatera ariko ibitotsi ukabibura icyo kurya ndetse biryoshye ariko apeti ukayibura basa n'abarinzi bakakurinda amaherezo n'ubundi ugapfa uryo umwami yesu niwe rukingo n'umutamirwa w'abana b'imana uryo umwami yesu niwe rukingo n'umutamirwa w'abana b'imana uryo umwami yesu niwe rukingo n'umutamirwa w'abana b'imana igisobanuro cy'ubuzima ni ukubaho wemewe n'ijuru